Nk'ikizu kinini nk'iki. घर में एक पेड़ देखा था। Nabonye mufite n'igiti nacyuriye mu gitondo. बहुत तेजी से चढ़े थे। Nabonye wurira igiti vuba. Nimba ukunda igiti, tuzatera ibindi biti byinshi muri uru rugo. Barashaka kukabwira bakarebe ko bakabera ababyeyi. Sinu. Sinu, yego. क्या तुम यहीं रहना चाहोगे? Ese wakwemera tukabana muri iyi nzu, ntugire ahandi hantu uzajya urara, tukabana muri iyi nzu? Umwana yarasetse. Yewega yewega, iki giporezo nabonye hano, urumva nta kigotwa ne. Umwana yaremeye. Kwemera n'aba babyeyi barishimye, babonye umwana mwiza. Umwana uba ku muhanda ari imbobo ariko agifite umutima mwiza, nta biyobyabwenge yiyahuza. Bidatinze umwana baje no kumubatiza. Baje kumubatiza, bamwise Avinashi. Bahise bareka ibyo kumwita Sinu. Sinu n'ubundi ni izina ry'imbobo ry'imihanda. New home. देखो कितना सुंदर है ना? Tugaruke kuri ka Janu nako bari bimukiye muri New Delhi. Janu, hano hantu twimukiye uhabonye ute? Umwana bidatinze bamuzanye no muri bya bigo byita ku bana b'imfubyi, bamwandikishe ko umwana ari uwabo byemewe, bamwadobute ko yiswe umwana wabo. Baza no kurya agafoto katorori peace. Umwana batangiye no kujya bamufuza amenyo. Urabona imbobo ntijya iborosa, baje kubimufashamo. किसी अनजानी Akana k'agakobwa nawe aho kimukiye muri New Delhi, kwiga byatangiye kukananira, ntikishimye. Akana k'agahungu nako bajya kugatangiza ishuri. Papa, ndashaka kwiga gucuranga. Akana k'agakobwa kakimara kumena ko umuhungu bakundanaga witwaga Sinu yakundaga gucuranga, kageze muri New Delhi kahise kavuga ati: "Nanjye ndashaka kwiga gucuranga." Bahise bakazana kwiga gucuranga violini katurori. आने का उसूल। Umwana atangira gucuranga. Sasa umwana babonye ko aryama hasi, atamenyereye uburiri, babanza kumugurira umusambi awuraraho bamumenyereza, bamugurira akamatora akararaho, bagenda bamuzamura. Buriya ntabwo wahita ufata umuntu, nta mwana uvuka ngo ahite yiruka he cyangwa yuzure ingobyi, bisaba ugenda umumenyereza gake gake. Akana gato wagahamagaraga wese karavuga ngo: "Hello Sinu," kagasanga siwe. से तरसे आंखें। Ati amaso yakomeje gushaka abo bakunda, से तरसे बात। ndetse n'ibirenge bikomeza gushaka bitananirwa abo bikunda. Uyu mwana w'umukobwa wamuhamagaraga wese Jinu, yaravuga ati: "Sinu." जिंदगी भर। Uyu nawe yakumva abana bambaye twa anklets ku maguru biruka, akagira ngo ni chéri wuje, ugasanga ni ibindi byana bigana nk'iriya karashika. आंखें।